nam bisimillah alhamdulilah wasolatu wsalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasalam turi musomo somo rijyanye no kurebera hamwe inama icumi lukman alhakimu yahaye mwana we inama umubyeyi yarakuye kuzirikana cyane nawe ya kuziha na kuzi umwana yabyaye kuko zimufitiye akamaro cyane niyo mpamvu nsaba ababyeyi guha gaciro cyane rino somo كوكوها رمو كان ديناتكو هيرزا بانا باتشو بكاجيرا كامرو مريل سومريا كابري زينا مزير مجيتا زي كيتكو منحة الخلان او منحة الخلان نجيتا ومنحة الخلان في موضوعات <applause> سورة لقمان جيتا وشوممني أستاذ الدكتور محمد بن عبد العزيز العواجي حفظه الله اللهم جيريرموي ومغارمو مريكا منوزة الجامعة الاسلامية Islamic University cyangwa se kaminuza ya kislam mu muji w'intumwa y'imana muhamadi sallallahu alayhi wa sallam mu muji wa madina uyu mwanditsi rahimahllah wa kana kandi amui yakomeje avuga ati fal hikma iyo havuzwe al hikma kuko twavuze ko Luqman ntabwo yari intumwa ntabwo nbwo yari umuhanuzi ariko ni umuntu wakoraga ibikorwa byiza ku buryo allah subhanahu wa ta'ala yamuhaye ubugenge bwinshi mu byo yakoraga kugeza ubwo ni imana yamuvuze muri korani imuvuga mu izina imana kukuvuga muri korani mu izina ikuvugaho ibyiza ntabwo ari ikintu gisanzwe warirarika niyo mpamvu allasobanukiratwara amaze kumuvuga amuvuzeho ubugenge hawe yarabuze nka wa allasobanukiratwara yakomeje rero hanasobanura batifata hkma iyo havuzwe hkma ni alakuruwalifahemuwalifatuna twarabisobanura ibingibi hkma haba havugwa kuba umuntu afite ubwenge akagira no gusobanukirwa agakora n'ibintu mu buryo buboneye wahiye alaakuru abandi bamenye bakaba bati awu bisobanuye alaakuru ni ukugira ubwenge hirya wa no gusobanukirwa ibintu uko biri wa lisaba ni nko guhabwa intego urugero natanga mu ishuri y'abana biga mwarimu akabaza ikibazo hari umwana ushobora kuba yasubiza bwa mbere akabinanirwa akagerageza ngo bwa kabiri na bwa gatatu hari n'undi buri uko asubije ahita abikora icyo ni cyo gisobanuro cy'ijambo alisaba isaba ni uguhamya intego mu bintu ukora iyo ni hikima nayo yo alisaba to ferukawuri ni uguhamya intego mu magambo uvuga kuvuga ibintu mbese biboneye bijyanye n'ibikenewe no mu gihe gikenewe iyo ni hikima ferukawuri ni ngayiri n'ubuwa havuyemo ubuhanuzi kuko ubuhanuzi bwo ntabwo bwitwa hikima kuko ubuhanuzi buba bwavuye ko ari abasobanurira nawe ntabwo ari abandi bantu batari intumwa batari n'abahanuzi iyo umuntu avuga ijambo rikaba ari ijambo riboneye mu gihe cyaryo kandi rikaba ari ijambo rikenewe no mu buryo buzima riba ari burya kandi ibyo avuze bikaba byo atari intumwa atari n'umuhanuzi aba afite hirya mu byo avuga nakosoye n'amafuhumu iri hafi imyumvire ipfuye aho usanga abantu bamwe bazi ko hirya no guceceka ntabwo ari byo ahubwo guceceka igihe bikenewe nibwo byitwa hikma kuko umuntu ashobora aho bidakenewe fadallat hahih alaya ala ana alhikmata mahuba bityo rero iyi aya e, ikia gisobanuro tumaze kuvuga kiri mu gitabo ruhu lmaani niko abamenyi bagisobanuye kiri mu gitabo ruhu lmaani muri volimu ya makumyabiri na rimwe e, e, kuri paje ya mirongo inani na ati

نمون زاهاب غا حكمة فقد أوتي خيرا كثيرا أزابها ويبجي زبجيش كاني إيمانتي تي يؤتي الحكمة من يشاء الله أها حكمة وشاكة ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا أزابها ويبجي زبجيش زاهاب حكمة الله تي وما يذكر إلا أولو الألباب إبنها بابي باشا كبجيبوكا وابي ميني بابي نيزا كيرسي بابان بيتوا bab abahawe ubwenge bukora neza hima reo bavandimwe allah subhana wataala yanzuye ko agomba kuihereza uwo ashaka mu biremwa bye ntabwo ari buri wese ubu yifite turasaba alla subhana wataala oyaduha hima mu byo tuvuga ndetse n'ibyo dukora sheh agakomeza avuga ati walakin la budda min badli asbabiha ariko birashoboka ko no n'umuntu hari ibyo yakora nk'impamvu zituma imana hikma walherse alatarikima wa ni hakaba n'ibintu umuntu ashobora kwigomwa akabireka kugira ngo adataka za hikima mu byo akora iki nacyo tugomba kugisobanukirwa hari ibyo umuntu akora imanika mu wa hakaba n'ibintu umuntu yigomwa akabireka binyuze imbwa aka mu bityo rero kugira ngo allagwe hikima ni uko hari ibyo uko ugomba gukora nawe hakaba n'ibyo ugomba kureka kubera Allah allasubhanu wa taala ولذلك دعا النبي صلى الله عليه وسلم لابن عباس رضي الله عنهما إن إمام إن محمد صلى الله عليه وسلم إجي سبي عبد الله بن عباس ورم صحبوي أم سبي دوار اللهم علمه الحكمة أي الله مهيرز حكمة ابن عباس مهي كجر حكمة مبجاكورة مهي وجي

ابن عباس أفقتي اللهم علمه الحكمة أي الله ها ابن عباس كجرا حكمة أي الله ها ابن عباس كجرا حكمة بتشريرو كم تمر بسبي ابن عباس نا ابن عباس يا كفمو مصبان وأمة وقرآن watafsir no kumenya tawil ubusobanuro budapfa kugaragara hejuru nabwo ibn Abbas akabutugezaho utugezaho kubera iduwa mtume bisobanuye ko luqman almathal fi alhikma pavu usanga abantu igihe cyose batangaho uman rugeo muianyeouiaimhimaana yamayeauaho wa hikamuhu kathiratun jida الله سبحانه وتعالى يا هاي حكمة لقمان أمه بجنج بقينش بعضها نقل إلينا هاريبو ميوم بجنج لقمان يا هاوي بغاتو جزوناتك ترابو منيا وبعضها لم ينقل هاري نوبو نتوتي جزتو أو في نقله شوائب هاري نوبو غطو بجيرو يكو لقمان ريو بفوزي هاريكو مقاو كويلة تاري جزا بفغارو كو وهذه الآيات تضمنت نصائح وتوجيهات جامعة إذي آية بفاني مني نآية زرمو إنامة

ugasangamo ibada za nyazo arakunda ugasangamo al arakiraka imico iboneye yarikwiye kuranga umwana wa w'akisilamu ndetse n'umuyisilamu muri rusange fainnahashami latijamiye ahantu washiri hayati izi nama za rukumani zikubiyemo muri rusange imico igomba kuranga umuyisilamu maa afitisali filafu kandi usanga ari amagambo make rukumani yabwiraga umwana we ariko hakaba hakubiyemo ubumenyi buhambaye cyane muri ayo magambo makeya wajazara filimana